buriya ngo ari umwe mu bantu batishimira kurara bonyine mu gitanda Pastor Mutesi kandi koko ndamwumva umugabo wese wigeze kumenyaho uburyohe bw'umugore umugore wese wigeze kumenyaho uburyohe bw'umugabo burya ntago ajya yishimira burya abagabo benshi n'ujye ubona ko bakubita abagabo babo nako abagore babo abagabo benshi umugabo ashobora gukubita umugore akamukubita akamujujubya ariko iyo umugore yahukanye kuki ajya kumucyura mwisakara we amakuru nahari nuko ngo mu minsi mike rwose abantu bitegura divorce ngo ni vayeviye mu by'ukuri afite agasigararira mu myotsi nko bita mu marafiki wari ufite business yambaye mu mujyi wa Kigali ariko ndakaza akayigotomera igashira yamara gushira akaba agiye kurya niya Pastor Mutesi ubwo nyine azagenda akomeza n'abandi kugeza mu by'ukuri ageze gute avuye mu roho komebanza umvanga umuvuga gutenda agiye mu kazi avuga ngo abagabo cyangwa se abakobwa abahungu benshi bakunda guteretesha babwira abagore ngo ko ari imfubyi babagirira impuhwe turi imfubyi ari nacyo kintu ayo majwi impamvu yacuranze nuko uwitwa Bosco Impa yahishuye ikintu gikomeye avuga ngo uyu mugabo mushya wa Pastor Mutesi ateretesha abagore bose babwira ko ari imfubyi ngo bamugirire impuhwe uyu mutete n'uyu wacu yari inshuti y'amarafiki bikomeye ingera ninarabahuje ariko yari yambwiye ko agiye kurongora Mutesi ambwira ko bafite urukiko aho nabuze na nomero ndayihamagara ntibye muti urukiko bararurangije ryari oya bamwita Murindwa Fredina yewe bari iki gihugu cyacu naho wowe na Mutesi bazubaka urugo bose ko ari ibirara byibereyeho ariko Mutesi ntazi kwa Fredina kuko Fredina ntiyakwinjiza Mutesi mu nzu y'abagabo muri hagati bamo imyenda ni njye nyine uhazi naho ndi muntu hazi Pastor Mutesi ntago yakinjira ntago yabaze aho yaravuze ngo mbega umugore ngo nzamuka amayisikariye dore ngo yari kumpamagara uranyemerera mwitabe mwitabe mushyireho Allo ibyiza sho opa ide ndi mu biki Mutesi kibazo ngiye kuzabana nawe kuzabana nawe basize wamfashije ukamubufasha shuko uzi igihe tumaranye igihe dukundana njye nawe sibyo urukundo wanyeretse nubwo ntemeye gushyira abana mu cyaro yenda ntago wari kunkunda nafite wanjye ibintu nkoreye ibintu nkoreye Imana izaba ari ibikwishuza nyenge nagukundaga kugeza ku rwego numva uri umugabo wanjye kandi nabikwerekaga nyine bazi ko reba nk'ubu uriya twarabivuganye shere wanjye untegeka kujyana abana mu cyaro urambwira ati hanyuma uri mu bantu babrekinze yuko Sam Karenzi agiye gushinga radio bimaze iminsi hafi amezi arenga 2 ubivuze gusa kuri no ncuro tugiye kwinjira mu kwezi kwa gatatu kuko kwa kabiri iyo twakugezemo usanga ko kwarangiye inkuru wa breakinze tutarabona ikimenyetso na kimwe cyo ko radio igiye gukora biravaye biragana he ibyo wa breakinze bimeze bite ibintu bakunda bakwiye kumenya rero kuri Sam Karenzi na radio nshyashya murambivuga ariko nanone bihora biri ari bishyashya kubera yuko buri munsi namenya makuru kuri no radio rero mu yandi makuru bakwiye kumenya kuri radio Sam Karenzi nuko rura abantu bakwiye kumenya hari impapuro zitarasinywa neza cyane cyane zifitanye ahantu zihure n'umunara n'uburyo izakora ku munara izo mpapuro zimara gusinywa n'ubuyobozi nabwo bigo bica muri process nyinshi kugira ngo baguhereze fréquence no kugira ngo uyise wari uzi ko radio yivuyeho nje nkubona amakuru burya radio igize icyo kibazo kavaho kugira ngo ngongere isubize yimaze amasaha 2 itaravuga kugira ngo yisubizeho ugomba guhamagara ubuyobozi ugomba guhamagara rura tubangura nabyo yego hanyuma anta bidasubirwaho ashobora kuyagize muri Fine FM ariko nawe usigaye amakuru ko numva ahubwo ndumva ugiye kujya yandusha ariko reka mbakurireho igihugu makuru ya anta kuri Fine FM murabizi nta munsi numwe witwa
Regis yahwemye kuvuga ko Anta ari bihuha abantu bakibaza ngo Anta yakorana na Regis bigakunda mu by'ukuri rero ubuyobozi bwa Fine FM bwakomeje gushakisha umunyamakuru wasimbura bari abagiye Kazungu na Karenzi na Rikari bugenda bunoganuga abanyamakuru batandukanye cyane cyane muri siporo bwageze mu kwibaza ngo ese ko Anta ari gutekereza kugaruka mu Rwanda agakora ku butaka bw'u Rwanda kubera ko by'aba agent yinjiyemo ashobora kuzabikora ariko akagaruka no mu Rwanda kandi akaba yaravuze ko atazongera gusubira kuri mikoro nk'umunyamakuru usanzwe nta kuntu Anta twamugira umupunditi nabajije ubuyobozi urabizi iyo kigeze kuri izo nkuru rero mujye muberereka hanyuma byagenze bite kugira ngo umukadani tuye tukimwumva kuri 10 ari kuri TV1 mu kiganiro muri poko news reka mbanze nk'umushikano ubariwe mukorana inyemerera nce kurangera mutabaruka gato niwe muri interviews ko yari yarikoroje mwanakoze inkuru credit kuri mwebwe twaranabakotinze aravuga yavuze ibintu byinshi barabikurikiye ariko ngiye nashatse gusurinya ku ijambo yavuze ngo iyo nkorera kuri radio 1 cya TV1 by the way nagiye nanavuga inkuru nyinshi kuri ba Kenisi ba mutabaruka wowe uri kuvugane mutabaruka ari nawe wabaye umuranga kuri ku mukada kugira ngo ajye kwa Kenisi biza kugenda bite bigizwemo uruhare nande n'umuntu witwa Jaras ibyo bikweho yegera erega hari amasomo mugomba kwiga mwari mwarigize ba karampenge mwiyegwa mwihisha hariya mu makoni musakuza ubu noneho ngwira hisi kubona bonjour mwaramutse neza president Kenisi president abaramutse wowe urinde nge nitwa Rukundo David ariko abantu benshi banzi ku izina ry'umukada umukada windi niwe wirwaga wataritse mutabaruka ngubu nabyo kubera mbese ni wowe waho mutabaruka dore nguyu umukada yisanze kuri radio 1 mu kiganiro ari kumwe na Kenisi ari kumwe na mutabaruka akora ibyumweru bitarenze 2 bukeye bwaho yakagahushya abagiye hanze ari kumwe na Jarasi abagiye hanze y'ibihugu icyo gihe yagiye mu bihugu byo hanze birimo na za Kenya na za hose ari nabwo ngo yamenyanye na The Ben niyo makuru hari yamenyanye na The Ben icyo ibintu bitashimishije Kenisi kagaragara abibaza ngo kubera icyo umukada maze igihe atumvikana kuri radio 1 atumvikana mu biganiro ari kumwe na Kenisi kandi baramujyanye bakamubona kontara y'amezi ntashatse kuvuga akanimuka akavaho yaratuye akajya gutura hafi y'ikigo agomba gukoreraho cya radio 1 bikaba atacyumvikana kuri radio 1 bimeze biti ariko andi makuru bamenye no hagezweho aka kanya umukada ararembye ijambo rimwe ryakumenyesha amakuru y'isi yose. Hello my beautiful people, nizere ko mumeze neza, nizere ko mumeze fresh amuri yagiye atandukanye, abari mu Rwanda abari hanze y'igihugu navuga diaspora muri rusange. Hope ko ibintu bari kugenda bidoinga fine. Nitwa So Fisho niyo mazina yanjye, nicaye kuri Mupagasi TV show. Mupaga umeze neza? Meze neza cyane bwana Soti. Mwakiriye mu kiganiro cyawe kuri channel yawe. Nyakiri wanjye ariko murasuzugura mu rugo rwawe. Uwe mukanya nahankubitira? Oya. Ano ni mu rugo kabisa. Ahubwo iki? Abantu kuri Mupagasi TV bimeze biti? Nabonye igihumbi cyaruze. Reka bashimire cyane nivuye inyuma. Wowe muntu ukunda ibiganiro byanjye navuzemo, amakuru natangaje, breaking news, commentaire, ubusesenguzi kuri Mupagasi TV. Ubwo ndabona abakunzi twagiye tubana hirya no hino kuri za Hash Media Empire zagiye zibura, ariko n'ubundi babona ko inyuma ya Mupagasi ku ifoto inyuma hari Hash Media Empire kugira ngo berekane ko nyine ibakinzwe nyine na Hash Media Empire nk'ikigo kibarizwa mu Mupagasi TV. N'ubundi ni ba bakunzi banye. Nagize gutya mbura cano, ariko nanone ndavuga ni abantu bose ngo bajya gushaka izina ryanjye bakaribura. Babona akavideo gacaracara bakandikamo bakabibura. Bakabona akavideo gacaracara kari Mupagasi. Ariko kandi wabaga washizemo Hash Media. Nyine numva Hash Media Empire igihe batabifataga nk'abantu bakure cyane cyane aba diaspora. Nibo bambwiye batari ko se ko tugushaka twakubura. Ndavuga ni subwo mpindura izina koko nta kintu ryabaye, ariko je ngize ibyago cani igiye, ndavuga nti subwo cani igiye wahitana nafatiraho ugenda kwa cano kwabaye imbarutso yo guhindura n'izina kugira ngo noneho ni wandikamo ijambo ngo Mupagasi ibikubiyemo ukinandika Mupaga bahita babigusuggesting. Yes, uruvuga ngo ibikubiye mu dossier byose biba byarangiye. Niyo mpamvu rongira ngo nshimira nivuye inyuma abantu bose bakanze subscribe. Natangiye kuri 19 z'ukwezi
kwa mbere ubu turi kuri take 4 z'ukwezi kwa kabiri ubu ni iminsi igera mu minsi 13 umva se ariko batangize uzi kugira cya kabiri cy'ukwezi ntikiruzura bivuze ngo turirukanse cyane kubera ko n'ubundi bagiye bamfata mu mugongo ubundi zino sabu zimwe nk'agapeteroli k'agapeteroli batanga ahantu umuntu yitabye Imana ni agapeteroli ko kumfata mu mugongo mbashimire rero muri abantu beza cyane ntibigeze bita ku magambo y'abantu ntibigeze bita ku byavuzwe n'abantu bagiye banca intege ngira ngo mwaragiye mwumva cyane cyane abamenyesha amakuru batandukanye bavuga turi muhungu mubona avuga ibintu by'amagambo ahuragura abo bantu banyura kugeza babyitaho ngo ufite n'urwanga telefone ka make aha ubu noneho turi gukorana cyangwa umbwire ngo urwanga ruhano uri kurubona ntabwo ndi kubona twa tumwe tuza hano hari ubonye wabona iminota itaruzura wenda uruzanaho uzi isaha ivuze ko uza ku munota kangahe ntabwo turatangira kuvuga ntakaraka yego rata ntabwo uratangira kubavugaho ngo ruze ase agatelefone urabona kandi unagareka make ntabwo zakoreshaga burya hasi ujya uyerekana n'abanyarwanda kuko cyagiye iyo ikureba ntabwo baba bari kuyireba noneho yitungeho imbere ya kamera uko bo wabigenjeje igura 200 na bingahe si menshi se menshi byanze kusiya menshi ariko ntagaraka ubwo ndi kugenda nkora detail ikindi bavuze ni iki gero binyibutse nyine mbereka ikindi bavuze mu nzu itagira itara n'akadirishya ibyo umuntu ntabwo turi mu rugo ntabwo wapfa kubibona ntabwo wabibona byanze kunze ntabihari reka mbemerere ko nkora ahantu ese niba ibiganiro bisohoka bibona itara n'idirishya bwo ntumva ko bihari asobanura abantu neza ikibazo cyawe na Lorenzo ahantu cyaturutse ubundi kugira ngo atangire ajya kuvuga biriya bintu ubundi akenshi mbivuga reka nze nkwereke sibyo reka nze nkwereke ubundi akenshi iyo mbivuze bagira ngo ni ukubeshya kandi nzane video ibyo bintu birimo hatazajya ngo no kugira ngo no guhimba rwose umuvandimwe yaragiye aragenda rwose akora ibintu byinshi cyane bitandukanye ariko ananyangisha rubanda akavuga ati iriho iyo video ko nzi ko nayifashe noneho abantu banumve abantu mu by'ukuri banumve bavuga ati se ubwo ni gusa uko nari video ndayifite rwose abivuga uyiplayinze akazakubita strike ko nabonye ibintu by'ama strike byeze oya byose si byo banzijije nge reka genda cyamaye gatatu uri kuvuga ku muntu noneho abafite impamvu urumva nkubwire iyo uri kuvuga ku muntu uri kumuvuga ibintu uzi ko bishobora kumubabaza cyangwa bikamubangamira niyo kwa ari ukuri noneho amajwi uri gukoresha ari amajwi ye ya video ye wenda ushobora nko gufata amajwi yo kwa Sabe n'urugero ukaza ukayaplayinga kuko atagenda ngo abwire ngo Sabe ngo nkwitire ya muntu strike ariko iyo amajwi araye utavuga tuyu musenzi kumvugaho gutya na gutya akomeje kunyangisha rubanda ko mbete kigana gatagikuraho ni ikiganiro kandi nkibarangira noneho ni ikiganiro cyasohotse tariki 16 z'ukwezi kwa mbere 2025 muri uno mwaka mbese muri uno mwaka kimaze kugirwa n'ibihumbi 10 n'abantu 335 gifite titiri ivuga ngo sinavuye muri RBA Lorenzo yiyamye abamuvugaho ibihuha bite muri reyo ngicyo ku bihumbi 10 views nicyo gifite ayo magambo buretse ariko ndebe muri comment hari comment nagiye nsomaho kanze nkwereke comment nagiye mbona rwose zagiye zinamubwira ati zivuga ziti rwose ibyo bintu cyangwa wasanga yaranazisibye hari ukuntu comment ugenda ukayikuraho
agahita itakuvuga neza ukazisiba cyane da ukazisiba rwose usanga ziguteza rubanda zari naragiye nzibona zimubwira ati najyaga nkwemera ariko noneho urakoze urambabaje cyane uzi ko zisibye zakuvugaga nabi zose oya izamushitingaga zakuvugaga neza izamushitingaga ndabona ari nacyo kiganiro kinaherukaho nicyo aheruka gukora cyane rwose ifite 34 iminota ubwo niyo ndi kuvuga hari umuntu wamubwiye ngo dore sha comment iriho comment y'umuntu witwa ngo Niyonzima Emmanuel yaranditse ngo yandika kuri Lorenzo kugira ngo wumve ko abantu bose bamenye ko ari ngiye yavugaga yaravuze ngo ariko waretse Mupagasi ko atari we watangaje ko wasezeye wabitangaje ko ari igihe official wirenganya Mupagasi. Iyo comment urayibona akira yisomera batagira ngo ndayihimbye usome niyo hejuru yayo. Niyonzima Emmanuel se kuki utemeye ikinyamakuru igihe cyatangaje ko asezeye? Ese kuki utemeye ikinyamakuru igihe cyatangaje ko wasezeye ariko waretse Mupagasi? Iyo ni ya kabiri ko atari we watangaje ko wasezeye wabitangaje ko ari igihe official wirenganya Mupagasi. Yumva hari n'izindi nyinshi zagiye zivuga ziti twajyaga tukwemera ariko noneho urarengereye yego ku mwana yihahire. Nuko ngayo nguko rwo twari tubikomeje ndi gushimira abantu babwira abantu kuba aho ngeze ahangaha kuba nkomeje gutera agatambwe niho babiteye igihumbi cyuzuye bivuze ngo urugendo ruracyakomeye. N'umuntu wambwiye ngo cyuzuye cy'abasaba cyuzuye mbere yuko cyuzura ikindi kiganiro washyizeho mbere yuko cyuzuye hari ikindi kiganiro kimwe nyuma yuko cyuzuye washyizeho ikindi maze gushyiraho ibiganiro bibiri. Urumva sinarekera gukora ngo nuko igihumbi cyuzuye oya ntabwo wabirekera yego urumva ubwo abo bose ndabashimira kandi nshimire n'abanyamakuru bagenzi banjye bagiye bantera inkunga nawe sote ngushimire wagiye rwose umbwira ati courage ubwo sinjye kuvuga abandi ngo nire nkwirengagize Procede nawe yarahari icyo gihe mbitangira bagiye bampostingira ku nshuro ya mbere ba Emi Kabaka ba Okim ba Ale Bernte abantu banyuranye b'ingeri zose n'abandi butanazi n'abantu batazi ubwo bamubuza busanzwe b'inshuti zanjye bambwira ati don't give up ba MC Cadman abandi ni benshi cyane bagiye bankoreraho ba Mukama ba abayo rwose nyiri TV8 Rwanda bagiye bankoreraho rwose abo bose bakagenda bavuga ati wicikirege komeza musimbuza baba kuri YouTube cyane bafana banye n'abakunzi banjye man ino cyane yagiye nahise menya neza ko mfite abakunzi nafite abafana uzi kubura cyane ya mbere ukabura ya kabiri ukabura ya gatatu ukabura iya kane ngo bagarutse bose burya ntago baba ari abafana baba ari abakunzi bawe. Ubwo rero mbashimiye mbikuye ku mutima abari mu Rwanda abari hanze y'u Rwanda Mupagasi mbakunda by'umwihariko mbakunda ntizigama mbakunda cyane kandi mureke twanye dukora amateka tugire nibura ibihumbi 10 mu masagonda ngahe nkuko tugize igihumbi mu minsi ngahe none ibihumbi 10 tugire bitarenze n'amezi abiri. Uzamfasha? Oya nta kibazo urakoze cyane. Ubwo nabashimiraga Imana ibampera umugisha ubwo ibindi Imana ikomeze duhana umugisha yego. Hanyuma Mupaga nahoze ndi kugenda ndeba ku mbuga nkoranyambaga yego mbona inkuru z'uwitwa Pastor Mutesi zimaje kugenda zifata indi ntera yego. Numvishe ibintu bigiye bitandukanye yari agapapa umugore w'abandi numva izindi nkuru zivuga yuko ngo Pastor Mutesi ngo nawe ashobora kuba akunda umuncense ku mugani wa buri kauna buri nguni akabariro sara umugore ukanga cyangwa sara umugabo ukanga ubundi reka mubwire utaranavunika iyo wigeze kujya ahantu urahakumbura cyane cyane iyo hagira ibihe byiza niyo hagiriye ibihe bibi urahibuka ko bigeze kuhagira ibihe bibi. Kuba rero Pastor Mutesi hamenyekana inkuru ko ntayo byose nahoze mbyumva bavuga ko buriya ngo ari umwe mu bantu batishimira kurara bonyine mu gitanda
Pastor Mutesi kandi koko ndamwumva umugabo wese wigeze kumenyaho uburyohe bw'umugore umugore wese wigeze kumenyaho uburyohe bw'umugabo burya ntago ajya yishimira burya abagabo benshi n'ujye ubona ko bakubita abagabo babo nako abagore babo abagabo benshi umugabo ashobora gukubita umugore akamukubita akamujujubya ariko iyo umugore yahukanye kuki ajya kumucyura akagenda akamugarura akamubwira akamuguyaguya akamuvugira ibisigo akavuga imivugo nuko uwo mugabo yaba yamaze kubona ko nta mugore uhari ntacyo ashoboye nta mugore uhari ntacyo yaba kibariye yes bivuze iki ibyo biraguhesha ikintu kivuga ngo we mugabo ukinisha umugore wawe ukajya umufata nabi ngo nuko ahari iyo agiye nibwo ibyari byo Pastor Mutesi rero kuvuga ngo akumbuye yongeye gushaka undi mugabo wa kangahe ni icyerekana ko bidakwiye ko umugore nawe abaho wenyine nkuko ijambo ry'Imana ngo ntibikwiye ko umugabo abaho wenyine ariko nanone nkagaruka kuri Pastor Mutesi Pastor Mutesi umugabo wa mbere biranze uwa kabiri biranze uwa gatatu biranze uwa kane ejo bundi gikomeje kugorana nawe nyakwigendera uwa gatanu ubwo abagabo bose uracyacyurikiye iki ku mugabo kubona nyine ufite amahirwe make gihe nahita avuga ko afite amahirwe make yamurushaka niba se ari w'Imana yamuhishuriyemo akavuga ati uwa gatanu niwe bizagenda sawa akabonye kugerageza bwa nyuma reka ngerageze bwa nyuma ndebe bizi yuko se ababyeyi kera ashobora kuba yarabyaraga abana 10 ari gushaka nk'umukobwa yaramubuze yego akagenda agera ku mbyara 10 ku 10 akajya kubona akabona ku bw'amahirwe y'abana ariko nibyo cyangwa se akabyara abana babaroga nyuma yaho akabona ku mwana wa 10 araramye abaye mukuru azanye n'umugore abaye n'umukire ibyo birashoboka wavaga n'aya mazina ariko akaba undi mugano uvuga ngo akaburiye mu isiza kabonekera mu isakara mu isiza we byaranze ushaka mu isakara wowe amakuru nahari nuko ngo mu minsi mike rwose abantu bitegura divorce ngo ni vaye vie ntago biri mu marakanya nta muhanuzi wumvise bikomozaho ntabyumvishe ngo divorce ya gatanu ngo bayitegire mu nzira ibyo bivuze ikero bivuze yuko iminsi yose ya Pastor Mutesi ashobora kuzisanga ari mu marira aturutse ku rushako ibyo rwose ndabivuze ikiba kibi ushobora kuzisanga byagoranye ari mu bihe bitari byiza reka mbanze nkumvisha akantu hano hanyuma wari ukwishima mu by'ukuri afite agasigara arira mu myotsi nk'uwo bita mu marafiki wari ufite business yambaye mu mujyi wa Kigali ariko undi akaza akayigotomera igashira yamara gushira akaba agiye kurya n'iya Pastor Mutesi ubwo nyine azagenda akomeza n'abandi kugeza mu by'ukuri ageze gute avuye mu roho komemanza wumvanga umuvuga gutenga agiye mu kazi wakazi already karahagaze ariko uzirikane Sandra hari ikintu kimwe gikomeye unabitangiremo isomo umuhungu yemera gutereta akagusaba ukamwima birangira ko ati mbabarira urabona ndi imfubyi byinshi cyane wabyanga akagenda ese kuba ari imfubyi nibiba baragaruka hari igihe agenda uragenda bajije yakubwiye ngo ni imfubyi bitabaye nako bibaye ubwo bupfubyi buvaho reka wenda twe wumvise uyu mugabo wa Pastor Mutesi aya majwi wumvise ni amajwi y'ikiganiro cy'uwitwa Sabe ari kumwe n'uwitwa Sandra avuga ngo abagabo cyangwa se abahungu benshi bakunda guteretesha babwira abagore ngo ko ari imfubyi babagirire mu turi imfubyi ari nacyo kintu ayo majwi impamvu yacuranze nuko uwitwa Bosco Impa yahishuye ikintu gikomeye avuga ngo uyu mugabo mushya wa Pastor Mutesi ateretesha abagore bose babwira ko ari imfubyi ngo bamugirire impuhwe did you know that wari ubizi ari nayo turufu yajyanye kuri Pastor Mutesi amubwira ko ni imfubyi ntagira kivurira uwanyemera ukanyakira tukisungana yagiye bwira wa mama nde hari umumama bavuzemo hano wa mbere mama nde kwishima mu by'ukuri afite agasigara arira mu myotsi nk'uwo bita mu marafiki wari ufite business mama Rafiki
business yambaye mu mujyi wa Kigali ariko undi akaza akayigotomera igashira yamara gushira akaba agiye kurya niya Pastor Mutesi. Wabyumvise uyu mugabo azwiho kurya ama business y'abagore kuyamunga yamara kuyaheregeta agashira agahita yirukanka akajya gushaka undi mugore mushyashya ufite ikintu afite ikintu. Siniya byarabaye ku muntu umwe amaze kurya business ya pasta ya mama Rafiki wa mugore hoze arira amwita shu niba kurya ibyo biganiro arangije agiye kwadukira ni ya pasta nde Pastor Mutesi. Icyakora icyo Pastor Mutesi wayishakira icyapfa n'umugabo gahunda ya ndongora nitunge yatangiye ibyo nta kintu bimubwiye icyapfa nuko ari umugabo. Niko kantu karabayeho rimwe bivuze ko urwitwaza iteka. Eretse wumve Uriko n'ubundi murabakunda niyo mpamvu na mama Rafiki buri yakoze ikosa ryo kuza muri iki kibuga ababwiza ukuri niyo mpamvu mwamwanze mukamwataka ngo wandaye we ibintu nk'ibyo ngibyo banza wumve iyi voice note kwanza. uyu mutete n'uyu wacu yari inshuti ya mama Rafiki bikomeye ingera ninarabahuje ariko yari yambwiye ko agiye kurongora Mutesi ambwira ko bafite urukiko aho nabuze na nomero akayihamagara ntiyitsemuti urukiko bararurangije ryari oya bamwita Murindwa Fredina iyo mwana iki gihugu cyacu naho wowe na Mutesi bazubaka urugo bose ko ari ibirara byibereyeho. ati ese we na Mutesi bazubaka urugo gute bose ko ari ibirara byibereye aho. Nshakira ryajwi rya wa mugore rwahamagara uyu nguyu Murindwa Ferdinand Jumongo amubwira ngo shu nagukuye ku imyaka 2 ngira ikintu mvuga ubundi dukomeze sote urabukoze Imana ikumpera umugisha. Dinazi kwa Mutesi ariko Mutesi ntazi kwa Ferdinand kuko Ferdinand ntiyakwinjiza Mutesi mu nzu y'abagabo niyo gatibamo imyenda ni ngenge nyine uhazi naho ndi muntu hazi Pastor Mutesi ntago yakinjira ntago yabaze aho yaravuze ngo mbega umugore ngo nzamuka amayisikariye dore ngo yari kumpamagara uranyemerera mwitabe mwitabe mushyireho. Allo ibyiza sho Papa Iberi. Ndi mu biki? Mutesi. Kibazo ngiye kuzabana nawe. Ngiye kuzabana nawe. Bazize wamfashije ukamubufasha shuko uzigiye tumaranye giye dukundana nge nawe sibyo urukundo wanyeretse nubwo ntemeye gushira abana mu cyaro yenda nago wari kunkunda nafite wanjye ibintu nkoreye ibintu nkoreye Imana izaba ari ibikwishuza nyenge nagukundaga kugeza ku rwego numva uri umugabo wanjye kandi nabikwerekaga nyine bazi ko reba nk'ubu uriya twarabivuganye shere wanjye untegeka kujyana abana mu cyaro urambwira ati Maria kumamagariramo ariko rikanongere playing nta kibazo ndaje muvugisha mu kiganiro rwose okay aho byari bigeze ndashaka kugira ikintu mvuga kugira ngo twikomereze amakuru abantu batari bazi ko uyu mugabo sha ndetse n'uyu mugore Pastor Mutesi bigenze bite se kandi bigenze bite ndebe Shere waguhamagariyemo Shere arahamagaye aramamagaye ahubwo ndi kubona amajwi yanze kongera gukenika ariko si ubwo ahunda ayo ngaho sa y'ingenzi nze ndebe neza ngo ibyo umaze gukiranga si by'ingenzi ariko babyumvise iby'ingenzi icyo nshaka kuvuga nuko uyu mugabo afite gahunda yo kugenda akabana na Pastor Mutesi bakabana umwanya mutoya ushoboka barangiza uyu mugabo akisubirira hehe kuwo mugore witwa Mama Rafiki
ibyo nanabivuyeho ubwo nagiye. Gahunda niyo ngiyo kuko ubwo yemera ko mama Mutesi Pastor Mutesi ngo ari mwiza mu mafoto ariko mu buzima busanzwe mama Rafiki akaba amurusha ubwiza. Bivuze iki rero? Bivuze yuko ubwo agiye gutegeka akagenda akarya udufaranga twande ngo akajya afata udufaranga twa Pastor Mutesi tumwe akagenda twohereza mama Rafiki. Uyu mugore ngo wari umaze igihe ari umunyacyumba ariko wasasiye umugabo imyaka 2 batarasezeranye. Mumbe abanyacyumba b'iki gihano bigeze warangiza ukambwira ngo abagiye kubana na Pastor Mutesi nyamara tagita afite uyu Ferdinand yivugwa hano hanze ko ari uko ngo agiye kugenda akajya afata ibyo kwa Pastor Mutesi udufaranga n'ubutunzi bwe akajya ahereza uwo mugore wa mbere weraga kubana mama Rafiki. Ko bitari bworohe nibishaka biri bworohe nibashaka by'inshako z'iki gihe ni ndongorano itunge. Hariho gahunda ya ndongorano itunge nicyo bigezweho. Ibyo twarabivuyeho n'ubundi sindi umugabo icyo Pastor Mutesi akurikiye niba ari imbwa yiruka azayibona. Icyo uriya mugabo Ferdinand nawe yashakaga muri Pastor Mutesi niba yakibonye ubwo bazabubyara hungu nakobwa. Ariko ndanenga Pastor Mutesi wirirwa witwa pasiteri ariko ijambo ry'Imana akagenda rigoreka. Ijambo ry'Imana ravuga ngo muzabana karamata ariko bakaba badashobora kubana karamata. Ndamubabarira ku mugabo umwe witabye Imana abandi bose byagenze gute? Nose niyo ibintu bigoranye kuko ukomeze wizirike ku kintu cyananiranye. Bikunaniye va ku bintu. Ashaka urugero rwiza ko kuva ku bintu ni Pastor Mutesi ndakurahe. Rwose. Yego. Hanyuma uwitwa amakuru ari kuvuga ariko atarajya hanze witwa Riderman ashobora kuba ari gukora kuri album yiwe. Gatsinzi Emery umwe mu baraperi bakomeye cyane hano mu Rwanda. Hano watinya kuvuga ko ari umwe mu baraperi bamaze igihe nyuma yuko Jay Polly yitavye Imana nyakwigendera Imana muhe kuruka bitarangira. Riderman yabuze umuntu bajya ku rwego rumwe rwose. Bari kuri standard imwe. Hari umuraperi witwa Riderman hakaba n'abandi baraperi hari. Bulldog. Urabona kuri akuntu mbonye ameze numbonye n'umugospel uri hariya hakaba n'abandi baririmbyi bari hariya niko Riderman asigaye ameze. Shaka kuvuga ko Bulldog atabyibuza aramuyinga Buda ndamwemera pe much respect ariko kubyo kuririmba no kugikundira Riderman ni number 1. Gatsinzi Emery. Uyu mugabo rero tuvugana naramubaje ndetse ko nyuma y'igitaramo cya rap icyumba cya rap mutongeye gukoma muhugiye mu biki. Hari havuzwe amakuru yuko hashobora kuba studio y'ibisumizi barayifunze barayikinze kubw'ibintu byahabereye bitumvikanyweho n'ubuyobozi ariko bongeye kuyikingura ni amahire ngo ari gukora icyo bita album azahurizaho bamwe mu bahanzi utaruzi haba abashyashya haba abahogoza n'abaraperi n'abandi bakora njyana na rap izasohoka mu minsi mikeya. Yanyemereye ko mu gihe izaba irimbanije yenda gusohoka tuzakora ikiganiro kuri Mupaga Steve. Riderman inshuti yanjye rwose Riderman hari ikintu murenga ni muzima cyane. Ndamutse mfuye nagera mu ijuru nkabaza Imana ngo ari he wa mumarayika wamaye kugeza ku mpera z'ibihe bamwita Tirayidayi ariko kumwe na Urban Boys. Nzagusekesha nzagutonesha za guhunda urukundo rukwiye gusiga ngo usigasire kurinda gucigatire urinda abashaka ngo bakwibasire nza guhunda urukundo rukwiye nza gukurikira ahantu hose ugiye. Niyo ndahiro yemeje yuzuye icyubahiro. Ndabizi narakosheje ahana ibiganza twubaka umuryango. Ubu turashaka ibyarapa mbabarira ujya kwa Nizo. Ndashaka tuvuge ngo ndabizi narakosheje yandirimbo ngo baba nkuyigenda yitwa ngo ahubwo ni Same amakosa nakwe ndayemera ndabizi ndanabyemera je narakosheje gusa nanjye sije n'inzoga zabinkoresheje nakoze ibidakwiye unkosoye nkubwira nabi urasigana isanga ningiye nyine mu kirambi. Gatsinzi Emery uramwemera? Gatsinzi Emery ni muzima cyane. Ngo agiye gukora album rero ikomeye cyane nyuma yuko bakoze icyo mu gitondo gikwiye gusa kidatanye n'ibindi bitondo tuzi. Visite surprise uruzinduko rutunguranye rw'umukunzi atahanye tekawe baba data we bayinsanganye asa n'uwarakaye nubwo yicaye aza yamvumbuye ndazibanwa nzerekeza he ko namubwira ngo atahe iyi meza yanjye ndayitsimba he
ubu se nerure mvuge ko mwiza ni mubi cyane Riderman. Urumva reka dutegereze turebe album ngo bimeze bite nyuma y'icyumba cy'amategeko ngo agiye kurekura icyumba cya rap agiye kurekura album nshyashya ikurikira iriya igitaramo cy'icyumba cya rap bivuze ngo rero tumwitege ubwo ni breaking news ni exclusive yanyihereye arambwira ati bwira abantu banjye n'abakunda umuziki nyarwanda n'abarapere bakunda rap muri rusange ko ngiye kurekura album izaba ari nziza cyane izaba iriho abahanzi bo mu kiragano cyabanje n'abikiragano turimo ubwo ni old generation na new generation. Yego. Hanyuma n'ubundi duse twambukiranya twataka mu minsi yashize wa breakings nkuru ivuga yuko umuntu witwa Byiringiro Ragi umukino usigaye ukina mu ikipe ya polisi ejo bundi ya narasi igikombe cy'intwari ni igikombe cy'intwari bakiniraga igikombe cy'intwari yari mirakina na APRFC wa breakings nkuru ivuga yuko yashize hanze indirimbo n'umukunzi we ari gukora indirimbo ahubwo ari gukora indirimbo navuze ko arimo kuyikora ariko ubu ngubu indirimbo amakuru avuga yuko yageze hanze. Urakoze cyane ariko se basi banze umbwira ibintu byo gucukumbura no kumenya amakuru mu bambere kimwe icyo uremera ko mba ndi inkwakuzi cyangwa uracyashidikanya niyo mpamvu nkwemera nanjye rega bamwita Byiringiro Rage umwana wakuriye mu Academy ka APR uyu mwana azamuka muri APR bavuga ati umupira azawushobora ubu bucenga bwe ko system ari gukina itagezweho hagezweho rumwe ariko umwana afata umupira bakamwita Petit Messi bakavuga ati Petit Messi yabonetse Byiringiro Rage aza gukina aza gukina no hanze biramuhira ajya mu yo bita ngo San Vikenzi uyu mukinnyi arakina ariko ejo bundi yagarutse mu Rwanda aravuga ati reka subire ku ivuko ko yabonaga ko ikipe yaramushimira avuga ati ngaho bye ariko uyu tuvuye mu buzima bw'umupira aza kugira gutya kunda n'umukobwa witwa Keria umwana w'umunyakabanda bamaze no kumubyarira imbyaro zigera kuri 2 niba ntibeshye ariko ni 2 uyu mwana w'umukobwa ngo Rage yararebye ngo aricara ari isuzuma ngo asanga akwiye kumuha impano idasanzwe izamusinagiza paka no mu mukecuru arareba asanga ikintu kidasaza urabizi ko Rakidubu yapfuye ariko ibihangano bye biracyahari. Jay Paul yaritabye Imana ibihangano bye biracyahari. Buravan yitabye Imana ibihangano bye birahari. Aravuga ngo ni iki nakorera umukunzi wanjye kirenze ibyo namuhaye kitazasaza amutekura surprise yitwa umuziki abanza kwikoza kuyo wita abanza kwikoza ku baproducer batandukanye bareba uwo bakora n'uwari we ariko basangwa ukwiye kuyikora ninde yabanje kwa Roda uno hereho buri Roda gajya mu tuntu twishima projet itandukanye n'yababwiza n'abandi uwitwa Rage akora indirimbo ihereye kwa Roda ariko nanone cyaje gutungura nuko yahise yimura akayana muri 155 AM yakorwa na Compressor iyo ndirimbo rero abantu bari bategereje yaraje gusohoka nuko tutayicuranga hano ngo tuyishyire kuko baduha copyright ariko indirimbo yaravuga ngo Keria mama Keria mama Keria mama Keria mama indirimbo ya Rage yaje kujya hanze ariko ntara ya prodinga barayimuhaye producer arimubwira ati akiragenda ikintu gitangaje nari mfite amatsiko yo kuzamenya ngo azayana kwa Bob sinonga ibirungo byinshi cyambere n'amagambo kandi kakaba kanacurangitse kugira ngo melody yumvikane niyo ntego rero ngo Rage yakoranye indirimbo ye niyo gutura umugore we akurikije uburyo yamubaye hafi yamubaye bugufiya ku buryo yamubereye imfura kamubera umwamikazi nibwo byatumye Rage ko indirimbo iyo ndirimbo rero iri hanze uwayishaka ayibona ariko none ntago iri ku mbuga kuri YouTube ntago irageraho ateganya kwirocinga birofisha ariko yarayitahanye yarayifite ndetse hari ikiganiro tuzakorana kuri Upagasi TV twaravuganye yambwiye ko tuzapanga afite umwanya tukavuga imva n'imvano n'impamvu yamuteye n'impamvu nyamukuru yamuteye gucuranga indirimbo atari umuhanzi bya nyabyo. Hanyuma uri mu bantu ba breakinze yuko Sam Karenzi agiye gushinga radio bimaze iminsi hafi amezi arenga 2 ubivuze gusa kuri no ncuro tugiye kwinjira mu kwezi kwa gatatu kuko kwa kabiri iyo twakugezemo usanga ko kwarangiye inkuru wa breakinze tutarabona ikimenyetso na kimwe cyo ko radio igiye gukora biravaye biragana he ibyo wa breakinze bimeze bite
ibintu abantu bakwiye kumenya rero kuri Sam Karenzi na radiyo nshyashya mpora mbivuga ariko nanone bihora biri ari bishyashya kubera yuko buri munsi namenya amakuru kuri ino radiyo ko burya hari n'abandi banyamakuru bakiganira kugira ngo azatangire full package y'abanyamakuru bahari amasaha ikintu cya mbere kwitegura naho radiyo izakorera hamaze kumenyekana naho bita kuri kuba Dezame urahazi kuba Dezame oya nahagana hano muri Kicukiro kuba Dezame kuri etaje muri etaje yo kuba Dezame abantu barahazi n'ubu ntabwo ngiye barahazi kuba Dezame nizakora muri Kicukiro ntizakorera radiyo bamaze kuyisetinga byamaze kurangira ndashaka no kuzajya kubatembereza kuri iyo nzu radiyo izakoreraho abantu bakagenda bayimenya ariko none ikintu bamenya ni uko ngo witwa Ndahiro Tayikuni uramuzi Ndahiro Tayikuni yabaye mu isomo ry'igitaramo cy'icyumba cya rap nabonye yarapostinze ko yasezeye kuri nuza ari yakoraga ku ishusho Tayikuni Ndahiro bishoboke yuko ntabwo bihagazeho nawe ngo ari kuganirizwa ubwo ni nyuma ya Bianca ni nyuma ya Emusinario ni nyuma ya Bayeme ni nyuma ya Bakeza Cedric ba Ruberwa ni nyuma y'uyu Maurice mukuru wa Jepoli ni nyuma ubwo sinkubwiye ba Edi Sabiti bakora RBA sinkubwiye buretse nkubwire gene nkubwira abantu benshi cyane bagomba kuzaho Kazungu Kereva ndetse n'abandi benshi batandukanye bamaze kwisetinga amakuru namenye no busiyo ebyiri nabaje Sam Karenzi cyo ndarambwira ngo sindamenya itariki neza ariko amatariki ahari bari guteganya kuyitangira nyuma y'icyunamo mu kwa kane nyuma y'icyunamo kwa kane icyakora hari no kuvuga ngo barashaka kugira ngo batangire bameze nk'abari full package bafite n'abafatanya ibikorwa bamamaza apana gukora ngo kizavamo turebe yego mbese gutangira nka radiyo iriho abastar radiyo y'abastar igomba gutangirira mu bicu mu birere ubwo rero nyuma yuko nyiri ubwite abari ikiganiro cyabanje nabenge n'abantu baragikunze cyane kimaze kugira hafi ibihumbi 9 yambwiye yuko ni message yanyibwiriye ambwira ati sindamenya amatariki ya nyayo neza ariko ni mu minsi mike iri imbere ariko nanjye urumva simba nicaye kuko Sam Karenzi nabonye muri comment bavuga ngo ariko si radiyo izatangira ryari nanjye rero sinicara ku bya Sam Karenzi ntabwo nicara kuko afite abakunzi benshi bakeneye kongera kumwumva abantu bakeneye kumwumva bakumva isesenguzi bwe uburyo breaking amakuru na ma operation atandukanye abantu rero babe bugufiya ni hagati yo mu kwa kabiri cyangwa se mu makuru nkuru hafi hariya nyuma y'icyumweru cy'icyunamo cyo kwibuka abatutsi bajize jenoside yakorewe abatutsi 1994 ubwo nguko rero radiyo abantu benshi baritegereje nkuko dutegereje Yezu uburyo azaza avuye mu ijuru kudutwara akatujyana akadusubizayo hariya niko abantu bayitegereje rero abantu bihangane ikindi abantu bakwiye kumenya hari impapuro zitarasinywa neza cyane cyane zifitanye ahantu zihure n'umunara n'uburyo izakora ku munara izo mpapuro nizimara gusinywa n'ubuyobozi nabwo bigo bica muri process nyinshi kugira ngo baguhereze fréquence no kugira ngo wari uzi ko radiyo yivuyeho njye nkubona amakuru burya radiyo igize icyo kibazo ikavaho kugira ngo wongere uyisubize iyo imaze amasaha 2 itaravuga kugira ngo uyisubizeho ugomba guhamagara ubuyobozi ugomba guhamagara rura ukababwira ngo iyo radiyo yari yavuyeho bakakoza ngo yavuyeho yari bigenze gute umuntu hinjemo imitwe runaka yihagarika umuntu akomye urusinga bigenze gute ariko kubera ko mu Rwanda ari amahoro umutwe ntitwavuga w'intwaro twavuga ngo bigenda bite rura rero mu yandi makuru akwiye kumenya kuri radiyo Sam Karenzi nuko rura nayo irimo bakombeje kubabwira ati muretse dusetinga ibintu neza ubu tubahereze go ahead mugende yego urakoze cyane turumva tubangura nabyo yego hanyuma anta bidasubirwaho ashobora kuyageze muri Fine FM ariko nawe usigaye amakuru ko numva ahubwo ndumva ugiye kujya wandusha
ariko reka mbakurireho igihu ku makuru ya Anta kuri Fine FM. Murabizi nta munsi n'umwe uwitwa Regis yahwemye kuvuga ko Anta ari bihuha. Abantu bakibaza ngo Anta yakorana na Regis bigakunda. Mu by'ukuri rero ubuyobozi bwa Fine FM bwakomeje gushakisha umunyamakuru wasimbura bari abagiye Kazungu na Karenzi na Rikari, bugenda bunoganuga abanyamakuru batandukanye cyane cyane muri siporo. Bwageze mu kwibaza ngo ese ko Anta ari gutekereza kugaruka mu Rwanda akora ku butaka bw'u Rwanda kubera ko by'aba agent yinjiyemo ashobora kuzabikora ariko akagaruka no mu Rwanda kandi akaba yaravuze ko atazongera gusubira kuri mikoro nk'umunyamakuru usanzwe. Nta kuntu Anta twamugira umupunditi akaza kuba punditi kuri Fine FM. Nabajije ubuyobozi, urabizi iyo kigeze kwizo nkuru rero mujye muberereka, barambwira bati rero Mupagasi barananyihanganisha uzi ko Fine FM mugira abayobozi beza cyane. Barambwira ati twamenye byakubayeho ariko wihangane. Ariko twaganirije Anta tumwereka ibyo tumugomba, tumwereka icyo yakungukira mu kuza gukorana natwe, atubwira ko biri pending. Azadusubiza namara kuza kiyestara neza mu Rwanda, namara gushyikira cyo kunyumukukiza umutima hamwe kumva ko nyine atakibarwa ku banyamakuru batazajya bamubaza inkuru za breaking niki. Ariko nzababwira twicare neza, ariko ibyo bintu biri koko baramuvugishije. Koko baramuvugishije. Nubwo amakuru batifuza kuyavugaho batarashaka no kwiyemeza, ariko amakuru mfite nanakura hariya mu Gisimeti mu buyobozi bamwe ko bamubwiye ko bamuvugishije. Ariko Anta ni ufite urufunguzo rwo kuza kuri Fine FM cyangwa se kubihakana. Ngo Mupagasi ubundi bantu bakwiye kumenya n'uwo nguwo wigererayo imbaburo yatuye nkayikoramo, ntashya nkamenya ko miye, ntashya nkabyihorera nkakomeza. Anta rwose ibiganiro byarabaye, ariko niba ufite urufunguzo rwo kuvuga ngo nzaza. Ariko abantu bakibaza ngo Regis koko yarabyemeje. Regis kuva abanyamakuru rero bagenda bakomeye cyane, Regis yabaye nk'umutagatifu. Ubu Regis Muramira ni umutagatifu, abantu bose ashaka kubabarira abantu bose, ashaka kubabarira abantu. Yavuga ati n'ubundi se ko ndimo kugenda nigana mu zabukuru kuki nasaza nanduranye. Ngo yafashe nimero ya Anta aravuga ngo umbabarire bya byose nakugirira ndabyanze kuko binteranye nawe bikandukanya aribo ntunze ukanegera iteka dawe nyinze sinshaka kubisura shaka ubu wawe twakorana. Anta aravuga ati nuko bimeze. Reka mbitekerezeho. Burya reka nkubwize ukuri, umuntu niyihana akemera amakosa yose yagize, akemera amagambo yagiye avuga yose atandukanye. Ni ukuri mu bantu bariho ubu ngubu beza bashoboka ku isi babana neza, Regis ari ku mwanya wa mbere. Ari no mpamvu Anta ashobora kukunegose akavuga ati ndaje, cyangwa se yasanga bitazamukunda n'akazi ke yipanze akabihakana, ariko n'ubusigaranye urufunguzo twagiye. Hanyuma byagenze bite kugira ngo umukadane tuye tukimwumva kuri 10 kuri TV1 mu kiganiro muri poko news? Reka mbanze nk'umushikano kwa ariko Imana iyo tubyumva tubyakire ishobora kwica ibi atari tukivuga ku umukada wajyaga wumvikana kuri Radio 1, wajyaga wumvikana kuri Radio 1 KNC na Mutabaruka bari kumwe banza wumvikana ko bari bananiwe kuguha ibi ari kugira ngo ahubwo uriya azaze ubariwe mukorana. Nyemerera nce kurangera Mutabaruka gato, niwe muri interviews ko yari yarikoroje mwanakoze inkuru credit kuri mwebwe twaranabakotinze. Aravuga yavuze ibintu byinshi warabikurikiye, ariko ngiye nashatse gusurinya ku ijambo yavuze ngo iyo nkorera kuri Radio 1 cya TV1 ndisanzura hariya ni nko mu rugo, sinshaka kujya kuri bya bitangazamakuru bandikira abanyamakuru ibibazo. Warakurikiye Pizo? Yego ndakurikiye. Aho rero niho nanjye nshimira Imana mvuga ngo mbere yo kugira ngo nkubwire uburyo banyaproshe, ariko kwisanga ahantu nka kuko byarangiye bampaye kontra, reka nzenda mbyinjiremo n'ikiganiro ngomba kuzakora, ariko naho mere nshimira Imana mvuga ngo no kujya ahantu hari reputation nziza hatuma uburiwe wanyawe, hatuma udatakaza umwimerere, hatuma wishyira ukizana, ni ikintu gikomeye nashima, kandi namwe mwese mwagiye mubigiramo uruhare. Uburyo banyaproshe rero by the way nagiye navuga inkuru nyinshi kuri ba KNC ba Mutabaruka, ati ba Green P bahawe akazi bikanga bakitamirira avance nitumenya bakari nijabo najya muri showbiz ngatambuka nagera kuri Paxson none yewe kugenda aya ibyo bikweho yegera erega hari amasomo mugomba kwiga, mwari mwarigize bakarampenge mwiyegwa mwihisha hariya mu makoni musakuza, ubu noneho ngwida hisi kubona. Bonjour, mwaramutse neza President KNC.
perezida abaramutse wowe urinde njye nitwa Rukundo David ariko abantu benshi banzi ku izina ry'umukada. umukada w'indi niwe wirwaga wataritse mutabaruka abungubu nabyo kubera mbese ni wowe waho mutabaruka dore nguyu uyu mukada rero ashobora kuba ari we muntu wa mbere wa burekinze amakuru y'ibihuha yuko mutabaruka yirukanwe nibyo ibi atari uko bari bananiwe kuguha ibi ari kugira ngo ahuri mwebwe twaranabakotinze anzura hariya ni nko mu rugo sinshaka kujya kuri bya bitangaza makuru bandikira abanyamakuru ibibazo warakurikiye Pizo yego ndakurikiye aho rero niho nanjye nshimira Imana mvuga ngo mbere yo kugira ngo nkubwire uburyo banyaproshe ariko kwisanga ahantu nka kuko byarangiye bampaye kontra reka nzenda mbyinjiremo n'ikiganiro ngomba kuzakora ariko naho mere nshima Imana mvuga ngo no kujya ahantu hari reputation nziza hatuma uburiwe wanyawe hatuma udatakaza umwimerere hatuma wishyira ukizana ni ikintu gikomeye nashima kandi namwe mwese mwagiye mubigiramo uruhare uburyo banyaproshe rero by the way nagiye navuga inkuru nyinshi kuri ba Kenisi ba Mutabaruka ati ba Green P bahawe akazi bikanga bakitamirira avance nitumenya akari nijabo najya muri showbiz ngatambuka nagera kuri Paxson no etinze ibintu byinshi nyine njya kuvuga ikinga uburyo yenda hari n'abantu badakundana ari amaterime dukoresha ngo kubomora bakumva yenda biteye ubwoba ariko tukabisobanura akunda umujyo nkuri nkuru tension uburyo yenda hari n'abantu badakundana ari amaterime dukoresha ngo kubomora bakumva yenda biteye ubwoba ariko tukabisobanura ariko yakunze umujyo nakoreragamo etinze ibintu byinshi nyine njya kuvuga ikinga ahita nibuka ikinga ahita nibuka inkumva nabi basagiza kandi tugomba kumenya kandi nyine yego ariko yakunze umujyo nakoreragamo uburyo yenda hari n'abantu badakundana ari amaterime dukoresha ngo kubomora bakumva yenda biteye ubwoba ariko tukabisobanura akunda umujyo nkuri nkuru wari kuvuga ninde sote uwo ndari kuvuga agakunda umujyo akoramo inkuru uwo uri kuvuga ni Mutabaruka ari nawe wabaye umuranga ku mukada kugira ngo ajye kwa Kenisi biza kugenda bite bigizwemo uruhare nande n'umuntu witwa Jaras ubu tuvugane rero ikiganiro agomba gukora mama byumvise muri voice avuga ati nahawe kontara y'ikiganiro agomba gukora kitwa Poko News amakuru yo muri showbiz n'amakuru yo ku mihanda da agomba gutambuka icyo gihe rero hari ku itariki 20 z'ukwezi kandi ndirebe neza matariki 24 z'ukwezi kwa kangahe z'ukwezi kwa November ukwezi kwa kangahe kwa 11 na kumwe 2024 umukada yisanze kuri Radio 1 mu kiganiro ari kumwe na Kenisi ari kumwe na Mutabaruka akora ibyumweru bitarenze 2 bukeye bwaho yakagahushya abagiye hanze ari kumwe na Jarasi abagiye hanze y'ibihugu icyo gihe yagiye mu bihugu byo hanze birimo na za Kenya na za hose ari nabwo ngo yamenyanye na The Ben niyo makuru hari yamenyanye na The Ben icyo ibintu bitashimishije Kenisi ko yari amaze kukuzana umunyamakuru mushya mu kiganiro gitangira agatayikoza hanze ariko nanone umukada agarutse ngo avugana na Kenisi amusobanurira icyatumye ajya hanze Kenisi yemera guciringa amanura hasi bahana kuzongera gutangira bushyashya ayo mpamvu bamaze igihe batumva umukada yamaze igihe iminsi hanze anagarutse Kenisi yahitamo ayongera kumworera mu kiganiro ubu tuvugana none baganira ko umukada agiye guhabwa ikiganiro cye yigengaho kuko mu cya Kenisi na Mutabaruka ashobora kubura n'ikigira ikintu kiba ushaka kumva ikiganiro cye yigengaho noneho iyo ni breaking news ikiganiro cye yigengaho noneho yabura bigahita bigaragara icyuho kikagaragara abibaza ngo kubera icyo umukada maze igihe atumvikana kuri Radio 1 atumvikana mu biganiro ari kumwe na Kenisi kandi baramujyanye bakamubona kontara y'amezi ntashatse kuvuga akanimuka akavaho yaratuye akajya gutura hafi y'ikigo agomba gukoreraho cya Radio 1
bikaba batacyumvikana kuri Radio 1 bimeze biti. Ngayo nguko rero nuko byagenze, umusaza yigire gutembera kuva voyage hanze araryoherwa n'indege, agarutse asanga zahinduye imirishyo. Ariko icyo nakundiye Kenisi baraciringa, bahana gahunda yo kongera yo kumva ikiganiro cye bwite akakigengaho. Ariko andi makuru bamenye none hagezweho aka kanya, umukadara arembye. Oya. Umukadara arembye ararwaye, ameze nabi none hari no mu bitaro. Bakristo bavanywe namwe basiramu bakunda umukada mu musengera. Atabana ducika. Kuko amakuru ufite nuko